kumva umuntu arabyimbindura shikana ukumva umuntu kwatujengereje. Abo ni bamwe mu bacuruzi bakorera ubucuruzi mu isoko rya Mugera riherereye mu karere ka Gatsibo, bumvikana binubira umuntu kukabije, bavuga kuturuka mu bwiherero bw'igereza ya Mugera, ndetse dore ko iyo witegereje usanga ubu bwiherero bufatanye n'iri soko neza. Ubwiherero bwaho rwose buratubangamira cyane. Izuba rivuye buranuka ku buryo shobora kuba wagisese mukaba wanaruka. Na biratubangamira cyane kuko izuba rivuye icyo cyane cyane iyo baje nko kwituma. Tugira ikibazo cyane nk'iyo tugiye gucuruza mu gitondo umuntu anyweye nka kacyayi uza uhano wumva akaba bimeze neza ariko twahashyika ugasanga tugize isemi nyinshi kubera umuntu kwaturuka biratubangamira cyane. Habari amasazi menshi cyane. Ubwiherero nawe birebye buri hagati mu isoko. Kuko nago bakabaye ngaha nawe ukumba umuntu ko hano wahasaze. Najya tumisazi itageraho abantu bari. Bakomeza bavuga ko uyu mwuka mu buturuka muri ubu bwiherero bahumeka umunsi ku wundi iyo bari gukorera ubucuruzi bwabo ndetse n'abaremera isoko bishobora kuzabagiraho ingaruka ku buzima bwabo. Iyo urebye usanga bitewe n'ukuntu hameze n'amasazi avayo araza akatugeraho akaba yadutera indwara zikurikira nk'indwara z'imiswi. Da, usanga ari ibibazo nyine bakwiye kugerageza irawese bakayikosora. Iki kibazo bitewe n'uko ngo badahwema kukigaragariza inzego z'ubuyobozi ariko n'ubundi ngo ntihagire igikorwa, ibi nibyo bituma bakomeje gutabaza. Icyifuzo cyacu numva njye batwimura. Ubuyobozi bw'uyu murenge wa Gatsibo nabo ntibahakana ko iki kibazo gihari ariko bakavuga ko ngo kigiye gukemuka nubwo nta gihe ntarengwa batangaza, nk'uko bigarukaho n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge Mutabazi Geoffrey. Kandi twakigaya nabo rwose hari gahunda yo kwimura hariya hantu vuba ahangaha zira toilette zikavara ku isoko rwose ko bivuga nibyo. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV mu karere ka Gatsibo. Bose ntago tubarara tumuzigo bitandatu twaye bibonaga ikayajyana ariko rwose tubereye umuzigo yo wowe guca 60,000 utafite n'ibihumbi 5 rukujyana wagize ngo si wakomegwa rwose hane gakeri rwose narumiwe inguti yandazanika rwose mbura naho nziha rwose ngiye narumiwe n'abaturage bo mu karere ka Rutsiro bakora ubucuruzi buciriritse bavuga ko ngo bangishijwe no kuba barazamuriye umusoro ibari basanzwe basora ngo bakuye ku mafaranga 600,000 bagashyirwa ku mafaranga 60,000 twararenganye na se muntu n'umuturage ni gute ndatanika ibijumba by'igihumbi ufite igishoro cy'5,000 nsabwa 60,000 ndabikura hehe ha hantu nabikura niba urugero yungu atandetse imifungo 10 y'ibijumba ni igihumbi cyangwa 200,000 ayo mafaranga arafana n'60,000 ubiyimina kuri kureba nanditsana ugiteye wakubya ngo 60,000 wayabona nkana yarangura ntayo gose ni ngenda nguza 5,000 reba nk'uku magaze gutya simbona n'igitenge cyo kwambara ndaza ngacungana n'umufungo w'ibijumba w'abana bariye barangiza neneho nayo natangaga ngo bagiye kuyashyira kuri 60,000 se amafaranga wazayakura he ntago rwose nayabona rwose ayo mafaranga baciye rwose narumiwe akarengane nagiye nako nabera niho nakabona wowe guca 60,000 utafite n'5,000 rukujyana wagize ngo si wakomegwa rwose hane gakeri rwose narumiwe inguti yandazanika rwose mbura naho nziha rwose ngiye narumiwe bakomeza bavuga ko ngo bashyinguwe n'uko abakozi b'akarere bose bakabemera kubasonera ngo ubwo bagatungurwa no gusanga amafaranga basuraga yari ku byinshuro 10 hano baraje baradusura reveni ku karere baraje baradusura bareba imitandikire dufite n'uko nta n'isoko bigeze baduha baravuga bati ibijumba birasonewe ibisheke birasonewe imboga n'imineke birasonewe mugomba kuza mukajya muva mu midugudu yanyu mukaza dusanga ku karere tukabakura muri mashini twagezeho batugira nk'abasazi ati ibyo bintu ntabwo bishoboka nubwo twigeze tubibabwira ari bo ubwabo baje baradukusanya badukoresha inama baragezeho tugezeho baraduhinduka nanone kandi bakomeza bavuga ko ngo batazigira batanga uyu musoro ngo ahubwo bazacuruza badasora ngo kuko gucuruza badashobora kubireka ntabwo turiba kuko twabyirutse tutiba ducuruza gutya tudandaza tuzacuruza baza batujyane oya ariya mafaranga ntabwo tuzayasora kandi tuzakomeza gukora kubera ko ntabwo umuntu azicwa n'inzara kandi afite amaboko yo gukora kandi afite n'ukuntu yakora ahubwo bo bagabanye imisoro dusore nk'uko twasoraga ibindi byose bigende neza bose ntabwo tubararata umuzigo bitandatu twarabibonaga ikayajyana ariko rwose tubereye umuzigo yo
n'umuzigo biruta no kutwica tugapfa tukava ku isi. Bakomeza basaba inzego z'ubuyobozi ko ngo zabafasha bagasubizwa ku musoro bari basanzwe basora, ari nawo bahera batakambira umukuru w'igihugu Perezida Paul Kagame. Bavuga ko ari umubyeyi wabo ngo atakwishimira kubona bashibwa amafaranga badashobora kubona. Tuwanyereka Kagame rwose akanyera kuri umubyeyi rwose, namubwiye akarengane afite rwose. Naraye mu nzira ku mafaranga ngo baratugabanyiriza. Wenda banatugumishije aho ngaho yaba ari nta kibazo. Ariko nanone urabona iyi ntera badushyizemo nene hirenze ubwonko bwacu. None se ubu umuntu yazabigenza ute? Kugira ngo mugende ibyo bintu niba ari radiyo niba ari iki, mubishyireho na Kagame abyumve. Dufite akarengane nta muri Rutsiro rwose kandi pe twararenganye. Ku murongo wa telefone BTN TV iganira n'Uwizeye Imani Emmanuel, umuyobozi w'akarere ka Rutsiro wungirije ushinzwe ubukungu, yadusubije muri magambo agira ati: icyo numva rero gikomeye ni ukureba uburyo abo nanone tuvuga bari basanzwe bakora ibyo bikorwa bitandukanye, bacururiza imbere y'isoko, imbere y'amazu atandukanye, badashobora no kugeza kuri ayo 1,600,000 bashakirwa aho bashyirwa, nanone tukaba twagena imisoro bitewe n'aho bajya. Gutanga umusoro ni imwe mu buryo umuturage agira uruhare mu kwiyubakira igihugu, kuko amafaranga atanga mugarukira mu buryo butandukanye, harimo n'ibikorwa remezo bimufasha gutera imbere mu bikorwa bye bya buri munsi. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rutsiro. Ahazwi nko kunda amahoro aha ni mu isantere ya Nyabugogo mu mujyi wa Kigali, nibwo ngo umwe mu bakora akazi kirondo ariko bambaye civile bashinzwe gufata abazunguzayi yaje gusanga umugore yicaye ahantu ngo bityo amukubita umugeri mu nda, nyamara uyu mugore akaba yaratwite, bityo ababonye ibiba bakavuga ko bidakwiye. Ikindi kandi bakaba bari bafite n'ubwoba ko inda iza kuvamo, dore ko uyu mubyeyi bamukuye aha ngo ameze nabi. Ikibazo gihari ni uko uramubyeyi bamukubise kandi uramubyeyi atwite. Nka kuriya nimba bavuga ati ni ukwambura, bagiye babifata batakubise ingoni zigacika, kuza bakubita umuntu indabwabwo rwose nahanyagasani nkaho ubundi ravamo, kuko ukuntu ameze nabi. Iyo bana ari kuruka amaraso ubona bariza no guhamagara ambulance, ubwo urumva bidakaze. Mvuye mu isoko mva guhaha nsanga uriya mubyeyi aryamye hariya ngo babandi bafata abazunguzayi ngo bamuteye umugeri mu nda, arwaye arimo kuruka cyane, byakire nabi kubera ko barimo kwica abantu. Umuntu w'umugabaza agafata umuntu w'umubyeyi twite akamukubita umugeri mu nda nta kinamugize. Biratubabaje cyane, murenganure aba babyeyi bacuruza aha ngaha, barababangamira cyane. Ari bicare hariya mu kimoteri baza biruka baje bagiye kumwambura, yiyicariye ari kumwe na mukuru we niwe wari ufite imari. Mugeye yari afite imari, babwiye murumuna ngo abike ngo imari yari afite, ari kumubwira ngo nareka abishyiremo neza agende, undi amukubita urushyi, akubise uwo murumuna w'urushyi rwano ku matama, mu gihe ari kumurwanira mukuru we aba namuteye umugeri wo mu nda. Muhane bamuhane by'intangarugero, bahereze n'abandi agaciro. Nasanze umubyeyi ngo bamaze kumukubita umugeri mu kiziba cy'inda, kandi uwo mubyeyi yaratwite rwose, yagize ikibazo tubona arahungabanye, yaryamye hasi umwanya turamuhungiza. Ntabwo ibi bintu byagakwiye. Ibi bintu birababaje. Bazanye za marine z'igikondo ngo zize gufata abazungu zayi mu iri soko. Isoko n'abararyubatse baryubakiye gucuruza, n'abadashaka ko bacuruza barifunge cyangwa se baryimure, ako be guhohotera abaturage babakubita imigeri. Uriya mubyeyi yari atwite agihe ari kuruka amazi, inda ye hari igihe iri bunavemo. Twari twicaye hariya, twari turimo duhatira uyu mwana nasi. Bariya abagabo rero njye mba mbona nani imitima bagira. Araje twari turi guhatira uyu mwana nasi, aza amenagura ibintu byose, bamukubise umugeri wo mu nda. Amukubise umugeri wo mu nda. Yari atwite uwo mubyeyi bakubise ni mukuru wanjye. Yari yarutse byarangiye ubwo waburaga na gato ngo ivemo. Twe turifuza kurenganurwa, basi uwo muntu ubikoze tumubone. Bakomeza basaba ko aba bashyizweho baza gufata abazunguzayi ngo bahabwe ibibaranga, kuko akenshi baza bakabahohotera ngo bajya no kubarega bigafata ubusa nk'uko babitangaje.
baje bakwiye gushira abantu bambaye uniform ufitana makarita bakagenda bakajya bafata abantu tubibona ko ari abayobozi n'abajura bazane daso zambaye tumenye ngo ni daso zambaye zitegeka abaturage cyo bakora n'amategeko bagenderaho ziri amarine bazikure mu bantu ku murongo wa telefone umunyamakuru wa BTN TV ubwo yahamagaraga umunyamabanga nshingwabikorwa wo murenge wa Kimisagara yatubwiye ko aya makuru atarayamenya gusa aza kuza kutuvugisha kugera ubwo twateguraga iyi nkuru nta kintu yari yakadutangarije aya makuru ntandabona reka mbazanya kurikirana nayo bamwe mu babyeyi bavuga ko bakomeza kugenda bahohoterwa n'aba banyirundo bataba bambaye impuzankano nyamara ngo n'ikibazo cyabo bakigeza ku buyobozi nibubatabare dore ko uyu bikegwa kari wakubise uyu mubyeyi umugeri mu nda bikamuviramo kujyanwa kwa muganga igitaraganya ngo buyobozi ubwo bwahageraga butigeze umuta muri yombi nga ngikintu kimbabaje buriya n'ukuntu abayobozi bagenda babese bamufasha bakamucikisha Na reti kabijaro nivuga tuwo muntu ko zayo mahano reka tumuhiga tumurebe tumubone bakaba bafashe kumufata baramujyanye batanavuza ati reka tubanze tubone uwo muntu bikose akaba ariho bahera basaba ko mu gihe hagize uhohoterwa muri bo nabo bazajya bahabwa ubutabera nge ndi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali Ndishinganisha babandeba umuntu wese watanze amakuru ubwo bamwishyizemo fite ubu ngubu ntanza ya makuru bose bose bagiye kuza bamfate ubu bazajya aho abantu abambone hose bankubite ndikwishinganisha rwose nagira ikintu bantwara